byose byatangiye Shema na Batamuriza bafatanya gufasha abashavuye. Urukundo rutangiye kubogaboga ku nkombe z'imitima rutakihishira. Imiryango irabambita impumuro na umanzi ntidushyingirana kirazira. Byageze n'aho urugamba rwenda kubagamburuza. Ko Shema na Batamuriza baje kugaragaza ko urukundo rutimirwa. Iyi nkuru ntigucike. Karame karame ndabumva umuntu uje mu rututu ruko kwakomangira abantu ntase nabafite manyobwa wankingure ko ngushaka cyane rwose wawe nyifuto dinde ye ni gafotozi aha gahaba wuye anganye nze nkukingode reka nze nyashyira hafi nange atanaza no kuyashakira mu yandi nkayabura Wara mutega foto. Yee waramutse manyo. Kunzindukiye se n'amahoro. Manyo. Amahoro yo nasanzwe. Gusa hari ikintu gikomeye kinzindiye nshaka kukubwira. Uramenye tabundi ni inkuru mbi gafotoze. Niko ye. Wamenye ko ngwa muhungu mwifotoranyije ejo bundi ahangwa yaba yariyahuye kandi mvano yabye kabaraya amafoto. Ukize ngo iki? Aha. Ngo yamutangije n'umukunzi we yitwaga Batamuriza. Yee. Bituma afata icyemezo cyo kumubenga ku munota wa nyuma. Nyamusore nafata icyemezo cyo kwiyahura. Ye baba we. Ibyo byuko yasate kwiyahura bigapfuba narabibwiwe. Ariko banavugaga ko ngo yaba yararotswe. Ararwa nandi. Ibyo byaye mafoto ntabyo nari numvise. Rekata! Ibyo byari ibinyoma. Ye baba we. Amakuru nahagazeho nuko hari ibaruwa yanditse kandi yaje kugaragara ko yabitewe na Batamuriza wa mwanza akageraho kujya mu babikira. Ye? Naho byageze se? Umva rwose rero nkubwira gafotozi ntabwo nari nzi ko icyo kibazo cyatuma se mafata icyemezo cyo kwiyahura ariko uguze ukuntu uwo musore yakundaga nyamukobwa akamukunda se kugeza aho amwiyahurira koko gafoto njye ndumva bitangiye no kunyiterera ubwoba ariko si ubundi mbwira manyo mwagiye kwifotoza ayo mafoto mutabyumvikanye ko njye wambwiye nkahita mbafotora ngira ngo murabisanga ndega burya twari twahekaye twica akanyota ku buryo rwose twari twadabagiye nkaba mpamya rero ko Shema we ataranabizi ariko wamugana iyo urebye nk'iyingiyi n'amafoto yakuryamye mu gituza rwose gafoto nawe atari ubwenge ariko rero nayo gafotozi hari aho nkugaye ubwo hagiye kuyerekanira iki koko umva rero nkubwire manyobwa ntakubeshya ubu Batamuriza ajya kuyareba sinari nzi ko ari inshuti y'uwo musore ku buryo nanjye nakubiswe n'inkuba mbonye nyamukobwa yabonye akamera nk'ufashwe n'amashanyarazi uretse kwerega nawe wakoze ikosa ryo gutinda kuyagombora manyobwa ubuse umuntu yabigenza ate koko kumva n'uwo mukunzi we ngo yabaye umubikira reka ngiye nkubwire rero uko mbyumva manyobwa njye ndumva nubwo byagenze bityo rwose waba intwari ukagenda ukajya muri abo babikira ukamusobanurira uko ibintu byagenze nibura akareka gukomeza gushyira amakosa kuri Shema kandi wowe wigaramiye kandi uzi ukuntu byagenze atinyuka nkamujya imbere se koko gafoto nta kundi ubwo ntiyankuyamo yokotsa reka da ntacyo yagutwara babarira cyangwa niba ari n'ubwoba ufite bwo kumugira imbere uzamwandikira umusobanurira uko ibintu byose byagenze reka dore akira n'aya mafoto ahubwo nishyure hato atazagira n'undi yansinda hejuru yazane nyafate nyabike ku musego njye nkomeza nirebere sema erega nawe urambeshya ubanza muri inshuti ndabare agafoto ariko byabo byo bitaba byo ugerageze urebe Batamuriza yewe sinzi cyakora wenda ndabitekerezaho nuko numva nta ntege mfite zo kubimubwira nta ntege mfite rwose kose Chantal nawe dativa nimwumvise ibura rya Shema hanza barabavuga ko yaba yararengeye ntagashweshwe kabyo erega Yuriana nibivugwa byose urebye usanga ari bifitirano none se ko no kwa muganga aho yararwariye batazirengero rye ngo bwake babone igitanda yararyamyeho gishashe kandi hari inkuru numvise ngo bamubonye babonye yerekeza ku mugezi wa Rwintashya yewe none Shema yaba yiyahuye yewe biracyarurujijo none se ko ngo hari nuwemeje ko yamwumvise abaza umusirikare wari uri muri konje aho bagurira imbunda ego Yuriya nabagowe ubwo se akaba yarayishakiraga iki ubwo se we ntubaze ubusa koko Yuriya wenda yashakaga kwihorera ku bari bamwivuganye ariko dativa namwe ntimukemeze ibyo mutahagazeho
niba hande se bari bamwivuganye ubwo sugiye guhakana ko ibyo se mbara ubukeye yivugira atari byo byuko ari abanyamuhumuro bari bamuroze uretse ko nange kiriya kintu cyo kurogwa kwa Shema ntigeze nkemera ngi byo mbabwira mbifitiye igihamya kuko Shema ubwo yanyibwiriye ko reya mu Ethiopia abashakira impamvu aho zitari rero ndumva umuntu yabimama twe uranteye ngenda kurikiza ibyo se yatwibwire ejo bundi ko ngo yarazise uburozi Erega dati ugomba kumenya ko ibyo abantu bavuga byose bitafatwa nk'ukuri igihe udafite ibimenyetso simusiga yewe nge rwose dati va sinigeze mbishidikanyaho kuko n'ubundi nsanzwe nzi neza ko abanyamuhumuro batwangurunuka Erega kuba bamwe mu banyamuhumuro barekomye abanyamumanzi sibyo bisobanura ko twajya tubitirira ikibi cyose kitubayeho ubwo bwuvuze neza Shanta wa mugani dutangiye kujya tubona ibyago tugashaka abo tubyitirira ntawo twaba dutaniye n'abandi batewe n'amazi mu mpirima yabo bakavuga ko ari abanyabumanzi babiteye ntawo aribo bagusha imvurara muhavedi uwo mutazi ni umunyamuhumuro ubuse kuba naremeye kureka akazi nkanga gusubira umuhumuro ntacyo bibabwiye dativa se ko ibyo ari uburenganzira bwawe urumva twahera kuri ibyo ngo duciteka ngo habanyamuhumuro baciye tujye tuhacisha umuriro bitewe no kubagerekaho icyaha batakoze ariko se ko ari nkayo yose wowe ibimenyetso bifatika bivuga ko Shema atari yarozwe nibi nge naguhamirije ko niganiriye na Shema ataragenda kandi ngo hari niba ruwa yari yanditse yabonetse yavugaga ko yaragiye kwiyahura ariko nge ndumva muhanira ubusa ikiduhangayikishije ni ukumenya aho yaburiye erega maye wasanga abana munyereje ngo bamwivugane aha ndumva tutavuga rumwe ngo ushatse wakwemera ibyo nkubwiye ahubwo murabizi ngiye kunyura iwabo wa Shema baze neza numva ibyo uko bimeze uragira iki se ko nabo byababereye urujijo ko nta numwe uza kanunuke mame uriye ngiye kumutekera kubyo azabona kugiye mana ruwejo kaza ngo nitonde ndagira ngo Donc c'est quoi il faut Bonjour après-midi nziza mame ya ma sœur Mwiriwe namwe twabamarira iki Ma sœur mbere yuko mbabwira ikingenza nifuzaga ko tubanza tukibwirana murabinyemereye Ntacyo bitwaye rwose Nge nitwa mame ya mama ntone umukuru w'iki kigo Nge nitwa Shema nkabantuye si bumanzi si umwuga nkura akaba ari ubucuruzi si bwa caguwa si pardon mumbabarire sinzi nimba mwumvikira ati nariko ko ngiye nje nkunda kwivugira eh ntuse turakagira imana ngo se bavuze muri rimwe gakondo ariho dushobora kumvikana twembe ngo witwa Shema rwose ndi Shema ryambara ubukeye na gatari na nyira nyirani harya rakumbyogiwe ngaho ukaba wifuza iki nje gusura umukobwa uherutse kwinjira mu kigo cyanyu witwa Batamuriza eh arahari ariko muri ihangana muzagaruka ubundi kuko atari umunsi wo gusurwa mukoresi ko mushoboye isi mubona isi kuko mfite isi utumwasi bwihutirwa si cyane si eh mumbabarire ndongera nacikwa mvuga ikiratini ariko mumbabarire mu nyihanganire eh Mama tegeko agenga ikigo ntago byemewe ko twakora ibintu nk'ibyo basurwa ku cyumweru cy'anyuma cy'ukwezi ubutegereze mu byumweru bibiri ibyumweru bibiri byose koko mami nuko numukumbuye bibiri ni byinshi no gutegereza erega ntunyibazeho byinshi nanye ndi mu nzazo kuba padiri mpamagarira rwose aze mwibutse ko ngomba guhabwa amasakaramentu naramukumbuye ga wa mukumbura utamukumbura nuko bimeze kandi ndumva ibisobanuro byose nabiguhaye afese kandi utarakara nka kwaka igitambaro wambaye mu mutwe nkahita nkicukamo ngiye utagirakara ariko urano kuntu ufite umutwe mwiza cyabera mame ego fikira mariya none se mame ya wakoriye umugiye urahiye ukama batamuza rwose ko mufite ubutumwa bukomeye ese wabuseze nkawe umushyikiriza ni ngombwa ko mubonana none se uyo ko twabonanye urabona n'icyo nagutwaye naye mubwira ze maze Nyanga kandi ndahita ngusengera cyane uhinduka umugabo umenye ubwanwa Ariko se koko Shema ni wowe? Hi ucuze intuza imyenda Umva rero vaho ugende nakubwiye ko uyu munsi adashobora kuboneka Ngo ni ngende mame kandi ndagusengera ubu umugabo nakoya akira ina dupinge ndamubona ku kibi n'ikiza
none se waje kuduterera ikigo ngaho va mu muryango nkingi mpa mu muryango cyane nyine ha ho nya ntawunyota muri za yewe ntaho njya ni mpa mu ndetse uranze muri mpantaro yego nyagasani ngugira ute mbo rekanze nkwereke ko nimba banze kumpamagara batamuriza ndahituma mpangize ku buryo mutabona uko musoka muri iki kigo have have nkore cyane mu kigo wa mugabo have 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 matewe bango kutabare hano hari umuntu umeze nk'urwaye ngwe na senze byagiye gukora hano mu kigo ngwe na ngwe na matewe ntabara ndahituma yee muzere batamuriza simpa bango kuntabare matewe ikigo n'umuntu se muzima yewe musenge Nabashize hamwe akera kumbato